ndabasuhuje cyane abakunda amagi by'umwihariko abakunda umureti ariko bakavuga bati ngiye nkunda kurya rwose umureti gusa sinkunda amavuta sinkunda guteka amavuta kandi no kurya amagi yatogosheje nta kantu kakarungo karimo ubona sumweru ntabwo mbikunda hanyuma rero nahuhitiyemo ko wajya uteka umureti utarimo amavuta ukawuteka mu buryo ngiye kukwereka mbahaye ikaze nitwa Isabel Dusengimana utarakanda kuri subscribe nizere ko ugiye kwikanda kugira ngo tujye tubana mu biganiro bitandukanye mbahaye ikaze rero nk'uko ubibona dufite amagi nayavanze harimo amanyarwanda n'amapondezi dufite kandi igitunguru gitukura tukagira kwafuro iri fresh tukagira seleri ndetse tukagira n'inyanya kide dufite n'umunyu ushobora kongeramo n'ibindi birungo yifuza byayo biri natire cyangwa se by'amafu bitewe n'ibirungo ukunda bose babyongeramo nta kibazo ukarya umureti uryoshye umeze neza wumva wifuje turahere rero kubikoresho tubikata mbese tubitunganya izi duhereyeho ni seleri bagenda ukatamo duto duto Seleri tumaze kuyikata turashyira mu gasorori nkoresheje agasorori kuko niko katworohera kuza kuvangiramo ya magi hanyuma dukate nta puwavuro Turakata rero n'inyanya nazo tuzishyiremo tugenda dukata duto duto nk'uko twakase ibindi birungo byose iyo rero bya birungo byose tubirangije dukurikizaho gushyiramo ya magi aha rero mwibutse ko turi kumwe na Beni 22 ushobora kuba wibaza byinshi bijyanye n'uruhu rwawe uburyo warusukura uburyo warufata neza ntirwangirike reka nkurangire channel yitwa Beni 22 hanyuma nuyisura uzabona byiza by'ingirakamaro bijyanye n'ubuzima hanyuma n'ubwiza imyambarire no guteka nyarukira kuri iyo channel rero ukasanga ni masomo atandukanye kandi wibuke rwose gukanda kuri subscribe nibyo nkwisabiye kugira ngo nawe bimuhe courage yo gukomeza kutugezaho izo video nziza cyane ziteguranye ubuhanga amagi tumaze kuyashyiramo turakurikizaho gushyiramo n'umunyu umunyu uza gutuma wa mureti wacu uryoha umeze neza hanyuma tuvange tumaze rero kuvanga ibirungo na ya magi dufata agashashi gasa neza tugasukamo bya birungo bitewe n'abantu ugiye gutegura uko bangana bitewe n'umureti ugiye gutegura ushobora no gukora urenze iyo nguyu tumaze rero gushyira muri kano gashashi turapfundikira uyu mureti tugiye kuwuteka ku mwuka bivuze ko nta mazi ari bugere kuri uyu mureti wacu ikindi kandi nta mavuta ni ku mwuka turapfundikira rero
urabona ko nta hantu amazi yaza guhera ajya kuri uyu mureti cyangwa se nta n'amavuta twigeze dushyiramo. Turakurikiza iki rero, bahaye ikaze mbereke uburyo tubitegura. Mu gikoni rero dufite isafuriya nta kintu kirimo, duteretsemo ya shashi irimo wa mureti. Niturangiza turashyiramo, kugira ngo muyibone neza ko nteretsemo, turasukamo amazi. Amazi ku buryo tubona ko yashashi irengewe, kugira ngo bize gushya bihishijwe n'umwuka amazi atageze kuri wa mureti. Turakurikizaho rero gucana, ubundi dupfundikire. Pfundikire dutegereze aya mazi abiri. Amazi yabize mureti wacu, ko mubona ko twawushyizemo ungana ntago ari kubukingana, utangira nyine kugenda ubyimba. Turahindura rero kugira ngo n'urundi ruhande rwo hasi narwo ruze gushya. Urabona ko harimo impinduka ko twawushyizemo, uruhande rwo hasi rwo tayari ubu ngubu rwamaze gushya. Turategereza rero n'uruhande twubitse hasi narwo rushye, ubundi twarure umureti umeze neza cyane nta mavuta. Ubundi buryo watekamo amagi akarushaho kuryoha. Ahangaha rero iyo ubonye igice cyo hasi cyamaze gufatana, ndetse wanahindura gutyo ukabona no hejuru naho kuri wa mureti uhafatanye, dukurikizaho kuwukura muri aya mazi tukareba ahantu tuwurambika, ukabanza ugahora, hanyuma tukawukura muri kano gashashi. Igikurikiraho noneho ni ukwirikira iminwe, ndaza kubereka ukuntu wa mureti wacu uza kuba umeze. Hano rero wa mureti wamaze gushya, twanawaruye, umaze guhora, tugiye kuwukuraho kariya gashashi kugira ngo turebe n'imbere ukuntu umeze. Uyu rero wa mureti wacu ukuntu umeze, nagira ngo mutereke neza kugira ngo mwabibonye noneho ukuntu umeze utari mu ishashi. Ni umureti rwose uba usa neza, ubyibushye kandi uhiye. Ndaje mbereke mo imbere ukuntu busa, turebe n'imbere ukuntu uba umeze. Ngira ngo murabibona, sanya twashyizemo ya pavuro, urabona ko byahiye kandi rwose bituma wa mureti usa neza. Ngo muri kubibona noneho neza uburyo ifunguro ryacu rwose rimeze neza cyane, umuteguro wacu umeze neza. Twitegurira umureti twibereye mu rugo, nta mavuta twiriwe dushyiramo kandi ugahishwa n'umwuka. Bakunzi rero umureti, karibu ku meza dusangire. Nsoze rero nshimira cyane
umuntu muri groupe wadusangije uburyo wategura uyu mureti wibereye mu rugo iwawe. Uburyo ukimeze neza cyane. Umuntu ukeneye uburisho rero, uhita ureba iyo video ngo ushyireho kuri iyo link hejuru y'uburyo wategura sandwich iryoshye imeze neza cyane kuri channel ya Beni 22. Wibuke kandi gukanda kuri subscribe niba utarabikora. Ndabifuriza ibihe byiza, mbabwira nti tuzasubira ubutaha. Bye bye, bon appétit.